Noneho se Lisitone we, uranyuzwe? Nizere ko ibintu ngukoreye bigushimishije, kandi tukaba turamukanyije nk'uko byari bikwiye. Ubwo se urandamukije cyangwa urankubise? Abandi baramukanya kuriya, abandi ko baramukanya bari guseka, wowe uraje uranyoshya unkubita urushyi, ariko buretse. Mbe ndetse wa kana we, ufite umugambi wo kungirira nabi? We nubwo wabigerageza rwose nakuzingazingira mu mufuka, nkakujyana kukujugunya muri puberi. Ngize ibyo nzagukorera, ashobora kuba ntakugirira nabi nonaha, ariko no mu buzima bwo hanze hari igihe tuzahura ntari mu kazi ukareba. Uzabigerageze urebe ukuntu nzakuvuna imbavu, nagukubita ukibagirwa n'izina ryawe. Njyewe uriya ntabwo nzi ko nize karate. Izo karate zawe uri kwivugishwa, nanjye nize njonogo. Ushobora kuzana karate njyewe nkazana njonogo, maze nkahita nkumenagura. Ariko sha, njye naje gusigana nawe, genda unzanire ibyo nagutumye vuba vuba, cyo kuzana ubugambo bwinshi bwana bw'iki gihe. Aka gakozi kahawe ubundi kavuye. Aho navuye ntihakureba, kandi ngomba gukora ibintu byanjye ku murongo, ntakubishyiraho puresha. None se sha, uwagukorera agasiripurize buriya ntibyavamo ra? Nta siripurize zawe ushaka, icyo ushaka ni amahoro no gusohoka aha ngaha ukandeka nkikorera akazi kanjye. Hari abandi bakiriya benshi bantegereje, ntabwo ndata umwanya ku gisaza kidafite agaciro n'akamaro. Bosi, we bosi. Yes. Ko nkukeneye hano ngaha, ntabwo waza ko hari akantu ushaka ko ufasha, kabaye nk'akabazo. Nta kibazo pe, ndahari kandi. Ok, nta kibazo. None se muzehe, buriya ugambiriye gukora iki? Mbabarira rwose nisubiyeho, basi winyirukanisha. Oya rwose mwana wanjye, ntugire ikibazo, ntabwo ngambiriye kukwirukanisha. None se muzehe, ugambiriye iki? Rwose ndakwinginze mbabarira, niba ari n'amafaranga njye nagenda bosi nkamwiba nkakugurira ibyo ushaka byose, ariko akazi ntabwo ushaka kukavamo pe, kuko kampa amafaranga menshi. Ok, nta kibazo rwose ndabyemeye, ahubwo wowe genda wibe ibifaranga byinshi unzanire, maze nigende nta kindi kintu ndi bukubaze. Yego ntabwo byoroshye, kereka ndabifata nimugoroba, kubera ko bosi buno ngubu aba ahari, aba ari mu tuntu twinshi yahita mbona. I don't want peace. I want problems always. Subira mu kazi kawe vuba vuba, mbona urenze hariya hirya. Bose mutwihanganire ku kubavanga mu kazi kanyu, kandi kugira ngo mbabwire ikibazo cya uriya mukozi wanyu wanesheje umutwe. Oya rwose nta kibazo, ahubwo mutababarira ari mwebwe, kuko izo ni inshingano zacu. Erega iyo akazi gapfuye akenshi nitwe tuba twabigizemo uruhare, ahubwo turabihanganishije. Kuva nagira hano, uriya mukozi wanyu yanesheje umutwe, arongera anesha umutwe kugeza na isaha. Nari mfite icyifuzo cy'uko uriya mukozi mwamwirukana. Numvishe afite imigambi mibi no kuri wowe. Oya oya rwose, Elisitone se asigaye yarahindutse, uriya mwana ndamwizeye ntabwo namwirukana, kubera ko afata abakiriya neza. Ushobora gusanga uri kumubeshyera muzehe. Ariko wari uzi ko buriya uriya mwana ashaka no kukwiba? Kare twaganiye arambwira ngo nireke kumuguteza, araza kunyibira amafaranga ayakwibye ayanzanire. Urumva uriya mwana akiri umuntu? Ntabwo bishoboka, uriya mwana ashaka kunyiba. Twasanga ari byo, sigaye mbona agira imyitwarire imeze ukuntu. Uriya mwana icyaba kizima umuntu yamukura mu nzira hakiri kare atarampombya. Umva uriya mwana mukure mu nzira, kuko nutamutanga ngo umuvane mu nzira azakunangura mbere. No, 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 no.